Hey! राक्षस Mu magambo y'umusore, umusore baramubwira ati: "Wa musore we, umuntu wese urenze bino bikuta akinjira muri uyu mujyi wacu twazengurukije ibikuta bikomeye, uwo muntu aba agomba kwirinda, kuko hari akenshi nagasohokamo ari muzima." Umusore aravuga ati: "Rega abantu ntabwo bubaka ibikuta binini batinya abazasohoka muri ibyo bikuta, cyangwa se natwe twese kuko twubaka ibipangu tudatinya abazasohoka mu gipangu." Ati: "Ahubwo abantu bubaka ibikuta bafite ubwoba bw'abazinjira, kandi nanjye ndabinjiranye." Ariko avuga. Hey! ये वतन Hano umwana uri gusenga nawe ari kuvuga ati: "Imana, nimba utaza ngo twitabarire, kuko wanga uno mujyi ngo ni uw'ibyaha, basohereza idayimoni rize rudutabare." Hari ibigo biza bigafata buno bwana bw'umukobwa ku ngufu. Barumiwe, azanye umuntu umwe, barazi ko agiye kuzana igisirikare nk'icyo mu Rwanda, none azanye umuntu umwe. Uyu ni ndamuzi, ndamuzi, ni wa musaza kera ajya kumubwira ati: விடாத வேற யாரும் வரமாட்டாங்க. "Wireba hirya no hino, nta wundi muntu tuzanye." Yumvishije umusore ikintu atekereza, ariko ati: "Abasirikare bose nari kuzana bari kubabara, bakazana umubare urenze uwabo nazanye, cyangwa intwaro zirenze izabo nazanye." Ati: "Niyo mpamvu nahisemo kwizanira umusazi, batamenya ikintu yakora n'icyo batamenya, icyo yakora n'icyo atakora." Umuntu w'umusazi uri aho. Uriya mwana wibuke ni umusazi kuva akiri muto, ni umuntu twagiye tubona akora ku rutsinga rw'umuriro, abagabo bakura akabashyira hasi. Ati: "Nahisemo kwizanira umusazi." Kana bamaze kugategura ngo bagafate ku ngufu. Babe kivayo n'imbunda rimwe do mutwe mu ngoto, mu ngoto bimeze bite? Hey! Hey!